Uyu Shema Roger ngubwo yavaga gushyingura nyogokuru we ariko akaza guhamagarwa n'umugabo witwa Werari Singa musaba ko yamusanga ahantu yari kunywera agacupa akaba yamufata mu mugongo ngo waje gutungurwa n'uyu mugabo witwa Beni ubaga inka ngaho yamusanze yari kunywera icupa mu kabari gaherereye mu mudugudu wa Kanjonge akagari ka Kibeho umurenge wa Kibeho mu karere ka Nyaruguru amubwira ko uyu mupira yambaye uyu mukecuru wari umaze kwitaba Imana batarakwiye kuwambara mu bantu mu gihe yawukuraga mo wamufutse mu maso ngo agahita mukubita akamukomeretsa ijisho ndetse akaza no kumukuramo amenyo karamutera icyuma mu mugongo uyu mupira nawo akaza kuwufata akawujombagura ibyuma uyu mugabo waje guhohoterwa mu mbaraga nkeya ndetse n'amagambo make umva uko abisobanura ikintu nafaga nawe sibyo ko atari n'ubwa mbere wenda agerageza kumuhotera yambwiraga ko ngo navuke inaha avuga amazina y'abandi bose twari kumwe ngazi wabo Ngo nge ntabwo nzi ngo ntazaho mvuka. Rero yafashe umupira nari nambaye awukuramo awujyana ku mabuye arahondagura awuvumagura ngo ngo iki ni igiki nkuko mubibona rero umupira nari nawambaye ngiye gushyingura nyogokuru. Kuko yabanje no kushaka kuwuca bwa mbere abantu baramubuza birashoboka ko ari nawe yanzijije ntawamenya kuko nta kindi kintu mfana kandi nawe sinaho yari ari ku uba yamwera izo nzoga kuko yaravuye ahandi asanga aho twari turi ntabwo napfa kumenya ikibyishe inyuma kuko ntacyo nzi umukecuru wanjye wabapfaga byabereye mu gasantere bita mu rya rugaza umwe mu baraha igihe ibi byabaga umva uko babigarukaho babitangirira aho ngaho amufata mu ijosi ashaka kumusohokana ngo barwane yadupfapfanye kuko yamubwiraga ngo wowe narakwemeje n'ubundi n'ubwo nakwemeza bigaragare nk'aho atari ubwa mbere bahuye ubwo bafite ahandi baba barahuriye ba mupira nyine ubwo barimo bavuga namubwiye ati nakwemeza ubwo bamufashe gutya mu ijosi aramukurura umupira uracika ucitse byaje kugaragara yuko nyine ibyo bidahagije kubise uriya muhungu yaje kuza ariko n'ubundi afite n'icupa ry'inzoga nyine urumva ari kunywa inzoga nyine yari yaje n'ubundi yanyweye ubwo abwiye abaza nyine uriya muhungu uriya Rushema Roger wari wambaye umupira uriho ishusho cyangwa se ifoto y'umukecuru amubwira ati se ibyo ni ibiki icyo ni iki wambaye mu bantu amubwira ati rero uyu mupira ni wa mukecuru wanjye yitabye Imana twamushyinguye uyu munsi ubwo ikintu cyaje kubaho yaje kumubwira yuko nyine ngo atamuzi nta n'impamvu yo kwambara uriya mupira mu bantu aramubwira ati ibyo ni icyo ni iki wambaye gikuremo hari naho rero yahera amubwiye ati uyu mupira ufite agaciro kuri jye sinawukuramo undi nawe aravuga ati se ufite agaciro reka nze nkwereke baramufashe amufata mu ijosi umupira utabuka akantu gato undi nawe ati aho kugira ngo uwuce reka nkukuremo nkuguhe utabuca ariko ufite agaciro kuri jye ubwo mu gihe undi ari kuwukuramo utahariya wabonye aho ngaho wabonye kujisha byimbye undi abaguye hasi kuko urumva iyo umuntu ari gukuramo umupira ntago aba ari kureba neza aguye hasi undi akumukubita umugeri hariya ku matama wabonye yabyimbye amukurura hasi nyine ahita akomereka nyine hariya buriya n'amenyo yavuyemo BTN TV yifuje kumenya icyo uyu mugabo uvugwaho kuba yakubise uyu Shema Roger avuga kuri iki kibazo gusa telefone ye nitwigeze tuyisanga ku murongo nyiri Shema Theogene ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kibeho yadutangarije ko iby'iki kibazo koko babimenye ariko uyu wahohoteye uyu mugabo kugeza neza isanga akaba atarafatwa ikindi kandi ikibazo kikaba kikiri muri RIB agira n'inama magira abaturage bafuko yawe yanga kasha nabaye koko so bamo kubishyira ngo yawa cyahari ndabona nawe ko ikintu mu yandi magambo mu cyangwa se meze muri byinshi cyo cyangwa se mu bibo ma ha ma ha mo tango cyane kasha ngo ina mara agira urese nko ko ko cyubira wese njije njya mugenzi we Abaturage bakomeza bavuga ko uyu mugabo ibyo yakoze ari ugushinyagurira uyu nyakwigendera ngo kuko uyu mupira uyu mugabo wari wambaye ngo ari we wabaye intandaro kibaza icyo uyu nguyu wakubiswe yaziraga ariko bakanasaba inzego z'umutekano kuba bashakisha uyu mugabo vuba na bwangu bakaba bamuta muri yombi cyane ko n'uyu nguyu yahohotewe atazi icyo uyu mugabo yamuzizaga Ngendi Jeremy Iradukunda mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo yo kubashakira ku kagari inzego z'umutekano za rezidiyo zirimo urwego rw'abanyerondo bambwiye yuko abo bana babuze batazi n'ukuntu nabo babuze bahamagara gitifu navuga ko abana babuze njye ubu tuvuga n'ibyanjye mbikizemo itangazamakuru kugira ngo mubashe kumururiza ko abana banjye babasha kuboneka
Ni nyuma ko hashize iminsi mike tubagejeje inkuru y'ababyeyi batuye mu kagari ka Kare tutu mudugudu wa Gatare mu murenge wa Muhazi ho mu karere ka Rwamagana bari bafite impungenge nyuma yo kubura abana baburiye ku biro by'akagari aho bari bajyanywe kubera urugomo bari bakoreye umuturanyi wabo bakamutwikira umuzinga w'inzuki. Nyuma yuko BTN TV koze uvugizi aba bana bakaba barabonetse bashyikirizwa ababyeyi aho aba babyeyi bahera bashimira ubu buvugizi bakorewe abana babo bakabasha kuboneka. Nitwa Nkamema rero weza nagize ikibazo cyo kubura umwana none rero ndashima Imana ko abonetse ari muzima atapfuye nakaze icyifuzo ngo bamunshakire nibuze mubona ari muzima. None ngize Imana mubonye ari muzima ndimo gushima Imana rwose abana babonetse bari baratorongera mu mujyi wa Kigali niho babasanze bari ubwo nabo badabonye tugati twatorongereye kure twageze na Nyamirambo none tugeze iwacu ubwo nshimiye ko twabarengeye aho ngaho mu nzira za Nyamirambo bageze bakabageze iwabo nkaba mfashije ko twabashije kubabona ari bazima mwarakoze kubona buri cyane n'amafoto mwajyanye mu kagari no kwizera cyane no na televiziyo bakayireba n'amakuru bakayumva rwose mwarakoze turabashimiye. Dushimira n'ubuyobozi bwa televiziyo BTN yadufashije kuba yaza gutanga impuruza cyangwa kuba yaza mu kibazo cyacu tuyihamagaye. Ni ukuri turashimira byimazeyo kuko ni urwego rwose rw'itangazamakuru rukomeye kuko ubu tuvuga n'abana bari mu rugo babonetse kandi ikindi cya kabiri babonetse basa nabi bafite ikibazo kigaragara ko bari abana batari mu muryango bari abana bari batari bari barabaye nka mayibobo kugira ngo ikibazo cyacu kibe cyagaragara. Turabashimira Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Aya makuru kandi yemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhazi Muhamya Amani aho yavuze ko abana babonetse ubu bakaba barashyikirijwe ababyeyi babo. Ne barabonetse umwe mu byeyi umwe muri bo yarashakishije ababona ne yarabatuzanye yarabatwereka. Aba bana babonetse bakaba bari babuze nyuma yo kujyanwa ku biro by'akagari bakaza gucika ubuyobozi bw'aka kagari ka Karitutu bakerekeza mu mujyi wa Kigali ari naho baje kubonwa n'umuturage watanze amakuru. Frigency Mubasha Nkwaya, BTN TV, mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba. Byaturutse ku mashanyarazi ariko nitwavuga ngo ni point installation ishobora kuba ari siriku yabaye gutya bisanzwe. Noneho bitewe n'uko aba ari inzu zubakishije imbaho barasize na vidange umuriro uhita ugira imbaraga ku buryo kuzimya bigoro yari umuryango yari umugabo n'umugore n'abana babiri. Uwa nyir'inzu yitwa Nyandwi Deogratias ariko uwayibagamo yitwa Imana Egide. Yari inzu yo kubamo cyangwa yo gutamo. Inkongi yatewe n'amashanyarazi n'umuriro w'amashanyarazi yabaye saa sita zirenga iminota mike nijoro. Bo abayibagamo kuko nyirayo yari yari mu Kigali n'uwayikodeshaga akimara kubona ko nyine yafashwe ubwo yahise asohoka. Niyo mahirwe buriya navuga twagize aratabaza nyine abaturage baraza bamufasha kuzimya n'ubwo urebye ntacyo byatanze nyine umuriro wari wamaze kugira. Ya ntaho bihuriye n'ubucuruzi bwa esanse kuko nabimaze kubivuga ni inzu yo kubamo ntabwo ari inzu ikorerwagamo ubucuruzi. Ubutumwa dutanga nk'ubuyobozi icya mbere ni ugushishikariza abaturage kwishingira cyangwa gushinganisha imitungo yabo bagakorana n'amasosiyete d'assurance kugira ngo igihe ahuye n'impanuka nk'izo ngizo ubwo bashobore kumugoboka. Hari inzu imwe yigeze ishya biturutse ku buryo bwa instalation butari buhwi. Mu by'ukuri nta kintu yashoboye kurokora kuko urumva icyo yihutirwa cyane kwari nawe kubanza akitabara kugira ngo adahiramo kuko ibikoresho byo mu nzu nyine byari birimo byahiriyemo. Ntabwo ikibazo kiri kuri rege kubera ko urebye kashipowa yabo ni nzima, insinga iva ku poto iva kuri kashipowa igera ku nzu ni nzima. Ikindi kandi n'umuriyoboro bafatiraho amashanyarazi nta kibazo wigeze ugira. N'umuriro twapimye uri normali faze hagati faze na netre ni 123 urumva ni tension voltage iri normale. N'abaturanyi bene bafatira kuri iyo ringe nta kibazo bigeze bagira kugeza n'uyu munota nta kibazo gihari.
ko rero ntabwo ari kuvuga ngo ni numero rege wenda cyangwa se byaturutse ku muyoboro waje mu ikoso ntabwo ari byo ahubwo ikibazo kuko bari basanzwe nibyo bafite ifatabuguzi ry'amashanyarazi amainstallation yarakoze nabi cyane ku buryo atashoboraga no ku n'amashiziburo ubwabo bakoreshaga mu nzu ntabwo yashoboraga no kupumuriro iyo amasinga afatanye kuko ubundi iyo amasinga afatanye ufite shiziburo zifite igipimo nyacyo bitewe na installation yawe mu nzu amasinga amashiziburo yari ku